abahanzi bavunwe n'ibintu kamvuge bitatu. Abahanzi bavunwe icyambere n'ubushobozi buke. Ndavuga abahanzi ba gospel bavunwe n'ubushobozi buke. Abahanzi ba gospel n'abaririmbyi ba gospel muri iki gihugu dufite n'abahanga. N'abahanga ndetse no kurenza secular. Kuko ibintu bakora n'imyandikire yabo usanga ariyo myandikire ihoraho itarangira n'abahanga pe. Ariko impano ziri mu Rwanda zibuze gishyigikira kubera ubukene. Kandi noneho n'abakire dufite muri gospel turabafite. Nabo ntabwo bashaka kwemvertisa muri musique ya gospel. Urabona ko nka secure baragenda bagafata ibintu bya Primus Guma Guma bakabikora bagabana. Wenda tureke muri gospel ko bibitwa competition. Wende byitwe gufasha abantu ariko na competition ishobora no kuba nta mpamvu noneho ariko habuze umushora mara ushobora gushora kugira ngo babantu byibuze bizo mpano babonere rekana twenye tubaye kaze badukurikira muri za radio inkora mutima ndetse na channel ya YouTube inkora mutima radio and TV muri kano kanya rero nkuko bisanzwe tuba turi kumwe n'abahanzi batandukanye bakoze byinshi ariko no gutegura ibintu byinshi bigiye bitandukanye muri mwanya ari kumwe n'umuhanzi reka tangira twibwira ariko mu ndirimbo muri akapere ndirimbo igitero kimwe manu twubake nkuko wubatse Yerusalemu uduteranye uduhe imitima imenetse utwomore udupfuke inguma z'imibabaro utwomore udupfuke inguma z'imibabaro hariho ibikomere byinshi ariko hari bitandatu bikomeye cyane bibabaje benshi iki gihe gushaka nabi n'igikomere indwara idakira n'igikomere ubukene n'igikomere kutabyara n'igikomere gupfusha uwo wakundaga n'igikomere guhemukirwa n'uwawe n'igikomere wakumva umuhanzi rero uratangira twibwira amazina yawe nawe usengera nitwa Daniel Savinson niyo mazina yanjye nteranira Bethesda Hall Church ndi umupapa w'abana batatu udafite umugore nuko ngukwiye niyo background yanjye Daniel uyu murimo kuririmba cyangwa se uyu mwuga winjiye muri ryari hashize imyaka myinshi kuko natangiye kuririmba mfite imyaka itandatu kuko nari ntangira mu ishuri ryo ku cyumweru natangiye kumuririmbye ntangira kuba umutoza w'abana bo mu ishuri ryo ku cyumweru kuva ku myaka itandatu ndabyibuka ko ari bwo natangiye kuririmba nandika indirimbo ya mbere mfite imyaka 10 ndi mu wa kane w'amashuri abana n'ubu ufite nk'indirimbo zingahe mfite indirimbo zikoze muri studio 15 ariko mfite indirimbo nyinshi zigera muri 80 zanditse ariko hanzangaho yivuze mfite indirimbo zijya muri 80 abantu bakoze n'ibake cyane byatewe n'icyo barazibitse cyangwa indirimbo nyinshi zanditse ziranditse ntago zikoze ziri mu bitabo rimwe na rimwe hari umuntu umbwira ati wampaye indirimbo nkayimuha korari yambwira ngo mpi indirimbo nkayimuha koko nubundi indirimbo nyinshi ndazifite nubundi simbane ndi wite nzisohora zirabitse buri munsi ko ngize inspiration ndandika nkashyira mu hariya nkabika nkazajya mu gihe cyo kujya muri studio nkabona nubundi zambanye nyinshi nkahitamo ihuye n'umutima wanjye noneho no kumwukanyemeje akabari yotsera kuzishyira muri frigo rero n'ubukene n'ubushake buke aha niba hari ikintu kiriho umwanzi w'umuhamagaro n'ubukene umwanzi w'umuhamagara akaba umwanzi w'impano n'ubukene gute kuko kugira ngo izi ndirimbo zige hanze zigaragare birasaba kuzijyana muri studio nujya muri studio ntago producer uzamusekera nta nugo uzamutera impuhwe kuko studio ye ni akazi bizamusaba kumujyanira amafaranga kandi niba hari ikintu gihenze ni ugukora indirimbo
hari ibintu kera byabayeho mu myaka yacu ya kera muri za 70 za 80 ujya muri studio gatanga indirimbo 2020 bakayisohora ikajya hanze ariko uyu munsi nicyo gihe nabantu bari badafite namatwi baravugaga ngo ngo indirimbo ngo ririmba ngo reka ndirimbe ngo ntiwumve ngo ijwi reka da uyu munsi bisaba ngo uririmbe message bayumve nijwi baryumve bumve ko no muhogo ufite bumve ko niyo technique abantu barakujora uyu munsi ntago wapfa kuza ngo beshye abantu birasaza uko abantu ushobora guhagarara imbere abantu batazi kuririmba ariko akavuga ati uyu muntu ari kudupfunyikira akatwigendere none uyu munsi kugira ngo ukore indirimbo byibuze yamajwi ku rwego rwiza rukoze neza ni ibihumbi byibuze 150 umunsi wa mbere rurota kujya muri studio ugakora indirimbo ya mbere dusangiza ubwo buhamya byarakoroheye njya gusohora indirimbo bwa mbere na numvaga mbifite mu nzuzi kuko numvaga mbishaka kuko nabaga mu yandi makorali mbamo cyane cyane ko icyo gihe byari binagoye kugira ngo ubure umuririmbyi wo muri korali ngo ujye gusohora indirimbo yawe bahitaga bakwita umwibone bahitaga bakwita wizamuye wigize umuntu wishyize hejuru bahitaga bakwita ko utangiye guhemuka utangiye ibyo ni ibicyuzanye byawe hari abahanzi benshi babige babikubitirwamo kubera amakorali babagamo reyerema bikanarangira uwo muziki kuba bikarangira banavuyemo noneho nge byarangoye kuko korali nabagamo byarayigoye no kugira ngo mbashe kuririmba indirimbo yanjye ari nko muri konseri byabaga ari ikibazo ariko ngeza aho ndiyameza ndavuga ngiye gukora indirimbo nibuka ko nagiye muri studio bwa mbere indirimbo nakoze bwa mbere nagiye muri studio nishyura amafaranga ariko mpura na producer yari yihe yari nibikomere niyo ndirimbo nashyize hanze bwa mbere nyikorana na producer witwa Leopold uyu munsi yitwa Leopold bari muri kumukenke niho ateranira iyi ndirimbo nyikora nabashije kuba nibwo nari ngeze muri studio bwa mbere nsa nkaho ngorwa no ku recordinga ibintu bwa mbere nari ngiyemo naza ariko biramfasha ndabikora neza indirimbo igira hanze ranakundwa cyane ndibwira ko mu ndirimbo nyinshi abantu cyane bazi kuri nge cyane hanze yafashije n'imitima nyamwinshi ari indirimbo ibikomere niyo nakoze bwa mbere ariko ifungurira gukora n'izindi ntago bya mbere bikomeye ariko nagize uruhare runini rw'umu producer kuko umu producer niwe wamfasha arambwira ati ngwino tujye muri studio ntago ngiye numva kandi yo bigemo ariko arakora umunsi wa mbere umuntu ajya kuririmba bakavuga ati nta kigenda ijwi rye nta kigenda kugira ngo azahuze n'ibicurangisho nta kigenda ako kantu ntago ahuye nako ako kantu ntago nahuye nako ahubwo naragenda kubita ndasa rwose koko koko namba ni hari gihe umuntu avuka adashakisha ijwi hakaba hari umuntu imana yahaye ijwi rwose akivuka imana ikarimuha akaririmba ahubwo agasigara afite uburyo bwo kurinoza kurinoza gukora practice kumenya technique uri buririmbemo kuri butware umwuka kuri bugarure ibintu nk'ibyo wende ibyo bintu kandi buri wese mu gihe cyose umuntu ariho kuririmba uhora ukura uhora ukura uko watangiye kuririmba uyu munsi ntabwo ari kuzaririmba ejo nta nubwo ari kuzaririmba igihe cyose uriyungura ukagereza kuko musique ni nka mwarimu Daniel iyo umuntu yumvise indirimbo y'ibikomere ni indirimbo wumva cyane cyane iyo turi mu gihe cyo kwibuka ni indirimbo wumva cyane cyane iyo hari ibibazo runaka ubona abantu bakeneye gufashwa uyihimba yaje gute iyi ndirimbo natangiye kugira ihishurirwa ryayo byari bikuye ku mubabaro nari mfite kuko nari maze njya kwivuga navuze ko ndi umupapa ufite abana batatu ariko udafite umugore kikubaze kuko nibaza maravuye ku giti niba baravuye mu kirere ndagukikubaze yeah naje kugira ibibazo ni ibibazo ni ingorane ntandukana ngirana ibibazo n'uwo twari twarashakanye uwo twabyaranye abo bana ntago nababyaye ku giti nta nubwo nababyaye hirya no hino ya ne bafite umubyeyi ubakomoka humwe nashatse byemewe n'amategeko nshaka byemewe n'idini nyuma ntibyakunda ngira ingorane ntibyakunda ko dukomezanya abarundi baravuga ngo turasambura turatandukana hanyuma ndeba nditegereza ariko muwe mwaka icyo gihe 2017 kuko nibwo twatandukana umaze imyaka irenga 10 na ya irenga 10 na urumvige ngiye gushaka 5 ntago ndashaka ndiye nyine rwose bose ko abakristo bivuga ngo ingo z'abakristo zirakomera urwanyu rwaje kumusenyi gute mba aho hantu ni ikintu abantu bakwiye kumenya buryo umukristo ari mu mubiri kandi umwuka umubiri ni icumbi ry'umwuka ariko no kuvuga ngo ibikorwa byose nubwo abantu babyibeshyaho ntibikorerwa mu mwuka ibikorwa bikorerwa mu mubiri ahubwo umwuka agafasha wa mubiri noneho rero impamvu umukirisitu urugo rwe rushobora kunanirwa rwagira impamvu nyinshi byatuma urugo rwe rutenye icyambere iyo habayeho
kurambagiza nabi reka mpite mbyuka kurambagiza nabi cyangwa kurambagizwa nabi iki kintu gishobora gutuma rwa rugo rw'umukristo rusenyuka twibuke ko hari ikintu imana yavuze ngiye ubuze ubwenge irakureka warabuze ubwenge se ko wagiye kuvuga ngo twarabisengeye twageze akanyerera twagiye mu butayo twazamutse imisozi wowe nushaka ko aragara cyangwa gasi cyata ntuzamuka imisozi hari iyo abantu bajya gusenga bagasenga nabi kuko bibiliya yaravuze ngo murasenga ntimusubizwe kuko musaba nabi hari iyo abantu basenga bahuje n'irari ryabo ntibasengeshe ukuri n'umwuka mu biho byose noneho bagasengerana amaranga mutima yabo basengana amaranga mutima yabo havamo ibintu bibiri havamo kuvangirwa abahanuzi bakababeshya cyangwa n'izo nyeriko zikababeshya cyangwa hakavamo n'icyubgahura rikiye ariko icyo nemera cyane mpana gaciro ntago mpa gaciro kujya gusengera umugeni muzabana cyane ahubwo iki kintu imana yaragikoze imana umuntu imana yatereteye ne Adamu wenyine Adamu ntabwo agiye kudetereta ntiyarambagije ntiyabengutse Imana yaremeye Adamu umugore yabanje kurema isi imaje kurema isi irema Adamu imushyiramo iyo ukurikiye abahanga usanga ko Adamu yaramaze nk'imyaka ngo 40 aba wenyine umva iyo myaka none iyo myaka yonyine Imana irarebera ngo ibona ko Adamu hari ikindi kintu akeneye mu myaka ari rwazari gira gute iravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine reka muremere umugore iramusinziriza imuha Eva noneho uyu muntu rero nukuvuga ngo kwisezerano ry'umugore n'umugabo byahereye kuri Adamu twebwe icyo dukora turarambagiza tugakunda muri kwa kurambagiza hari ikintu abantu bavuga ngo urukundo ni impumyi oya ntabwo ari byo urukundo rugomba kureba rukabona kuko njyewe kubenga ku mukobwa ufite bya bintu byose nifuza amaso meza iminwa myiza ateye neza amatako bla bla ibike mu nda zero gisabo ibi ntibihagije kwambera umugore mwiza kuko yaravuze ngo umugore mwiza w'uburanga ngo udafite imico myiza ngo ameze ngo nk'impeta bashyira mu isoro ry'ingurube uyu muntu afite uko yaremwe afite n'imico afite nange mfite n'imico mfite ushobora kubenga uwo muntu adashobotse mu buzima n'umurambagiza adashobotse ukamuzana mu rugo kuko wakurikiye bya bindi ntago muzahuza kikiza bikiri ikiganiro niho havira andi bibi yes aha hantu rero ngiyewe bijya kubaho mu buzima na warumbajije ngo kubera iki kandi urugo rw'abakristo rakomeye ntago byakunze habayeho erere kuri ngiyewe habayeho erere kuri ngiyewe ndihuta sina nkora ikintu gisa nko guhubuka kwa hanyuma rero uko guhubuka gusanga nyine hari ukuntu umuntu ateye kandi bitakundaga gukusha gukomeza gukunda biba ngombwa ko dutandukana naho warimbiye irandirimbo naho nahereye irandirimbo wari wakomeretse cyane ibaze kumva ko ushobora gukomereka ugasigarana abana ku mwana w'imyaka 4 2 amezi ukabasigarana ukabakuza nyina tahari ugahura n'ingorane mu buzima zitandukanye bizubuzima busanzwe imibereho ugomba kurera abana ugomba kubaho ugomba urumva nari nakomeretse urumva ni waho haje mu bikomere ubukene gushaka nabi idwari dakira yenda hahita hazamo nibindi nyuma nza no gushyiramo n'ubutumwa bwo kwibuka kwabicanye nibiki nibiki nahise nkurura ingeri zose buri umuhanzi hari igihe ahanga bitewe na situation yarimo cyangwa umaze gukura agahanga kurikije igihe kizaza niyo mpamvu bavuga ngo nta muhanzi upfa niyo mpamvu uzabona baba basaza baseba nani bakiriho n'uyu munsi batarapfa ya niyo mpamvu Daniel turimira gatero kamwe gasa nkaho kari karenze ibindi bitero byose muri iyo ndirimbo kamwe konyine utariciwe yarasenyewe Uwo bitabayeho yarahungabanye utarahungabanye yagize ubusembwa mana omoringuma zimibabaro bavandimwe ndabasaba ngo abakicana nimurekeraho abamakimbirane nimurekeraho abinzangano mu mitima nimurekeraho abavuga Yesu ashimwe y'uburyarya nimurekeraho tubumwe dukundane tuba bavandimwe twihane imana ipfuki nguma zimibabaro Daniel romanze burya urukundo rw'ejo cyane ini mwe mu ndirimbo rero yakozwe turiko umuhanzi Sevanson Daniel asengera muri Bethesda Church akaba ari umwe mu buhanzi twatumiye muri uyu mwanya Daniel izi ndirimbo zaje gukomeza mu buhanzi bwawe nizi ahaje gukurikiraho indirimbo yitwa unyigishe nakoranye na naje gukorerwa na Yeme muri studio ye yitwa Cardboard
yitwa unyigishe n'indirimbo nayo ya worship abantu bakunze yarimo amagambo ivuga ngo umwuka wawe wera anyobore anyigishe gukora ibyo ushaka unyigishe gukora ibyo ushaka umwuka wawe wera anyobore ibihe byose uje unyishimira donc rio nyuma naje gukora indirimbo abantu bakunze nanone yitwa umwifato yitumwifato aho nabagaragamo abahanzi ba star bakomeye cyane yego ni ndirimbo yakoragayemo abastar yitwa warakoze naririmbanye na Aime ndirimbana na Patient ndirimbana na Simon Kabera twayihuriyemo ni ndirimbo yakinwe ni ndirimbo bakunze cyane ivuga ngo warakoze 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 inzahora nkuramya Ushaka abastar bameze kuri rero ibaze Simon Pasia Aime na abastar bakomeye cyane. Yego bubashwe rwose. Agafaranga kare kabonetse cyangwa ushaka kuza muri zina. Amba hari uburyo umuntu ashobora gukora mu collab mu buryo bubiri. Hari umuntu ashobora gukora collab kugira ngo azamuri zina rye cyangwa ashaka gukora collab kugira ngo agire gusangira n'abagenzi be indirimbo. Ngewe uyu buryo iyi ndirimbo nayikoze numvaga nshaka gukora collab n'abantu batatu. Nshaka gukora na Aime, nshaka gukora na Pasia, nshaka gukora na Simon. Ariko mbona kuzafata umwanya wo kujya gushaka umwe. Gushaka umwe tugakorana indirimbo, imwe tugakorana indirimbo, za dépenses zazangaruka z'ubukene ntazabona aya mafaranga ku muntu wari wese gutakorana na ndirimbo. Ariko nigira inama ndavuga ngo aba bagabo b'imitwe ikomeye nimbahuriza hamwe. Tuzasangira indirimba ni nkuko abantu bahura bakajya muri Bobo ni coffee bakasanga agakawa ndavuga iyi ndirimbo tuzayiganirireho tuyisangirireho kandi ibyakagombaga kugenda muri studio bigenda umunsi umwe ku ndirimbo imwe nibwo rwego nabahuje nganira n'umuntu umwe ubwe ku giti cye mubwira impamvu mubwira indirimbo yariyo nta numwe wangoye nta mafaranga numwe wanciye nta nubona haye transport ngo wena ngo avuge ngo ndaje ngo ntegera oya uri wese twarabaganiriye muhindirimbo arayumva arayigiga udufata igihe cyo kujya kuri codinga umuntu akaza kari codinga twihanaho ibitekerezo birangira gucya indirimbo ya ari cyo gufashije indirimbo irandirimbo yamfashije ibintu bikomeye cyane kuko nari ngeze mu rwego na yane ni indirimbo nanditse mvuga ko ndi gushimira Imana kubyambayeho ko noneho uyu kubwa marira y'umubabaro hari amarira yinde y'ibyishimo noneho mvuga ngo mba nararabye ariko kuko Kristo ariho ndi muzima Yesu yarakoze niyo mpamvu muramye noneho indirimbo yamfashije iki cyane yamfashije ko yongeye guhumuriza imitima ya benshi cyane ko irimo n'abahanzi bakunzwe nituvuga kandi babasaza nituvuga ko ari abahanzi banditse amazina ku ruhando rwa East Africa ndetse n'isi ku bantu bose bumva ikinyarwanda no kuvuga ngo iyi ndirimbo yageze ahantu henshi ntabwo ari nta mashusho ifite ariko indirimbo yabashije gukora ku bantu benshi ndanuyu munsi ujya kubona umuntu akayisitaraho ufashijwe naho Aime yaririmbye ufashijwe naho Simon yaririmbye ufashijwe naho Pasia yaririmbye ni ndirimbo ya mfashije yongeye kongera kugiraho imvana naho ingeza haba muri kariyeri cyangwa haba mu buryo bwivuga buto uyu munsi rero muravuga ngo hari indirimbo bavuze yitwa umwifato yo kucyari indirimbo yakunzwe iyi ndirimbo umwifato ni isengesho nayiririmbye ari isengesho ndimo kuvuga ngo hari icyo nkwifuzaho mana mu gihe cyanjye cyose nzaba ngihumeka uzampe kunyurwa nuko wangize uzandinde kunanirirwa nkiri mu nzira amavuta yawe nzayapfana no ndavuga ngo undinde akajagari k'ibyifuzo dushyira kapera gatoya turayumva mu gatoya hari cyo nkwifuzaho mwami igihe cyose ngihumeka aume kunyurwa nuko wangize undinde kunanirwa nkiri mu nzira undindu mukamuko mu murimo wawe amavuta yawe nzayapfane ijwi ryawe ntiriceceke mu matwi yanjye uzampe gupfa nk'uko abakiranutsi urahogoza buryo Daniel umurumvise indirimbo za nyinshi cyane indirimbo za audio uyu munsi wa none ufite we mushinga kugira izi ndirimbo n'abantu bazibone z'igihanze mfite indirimbo ebyiri zakozwe mu buryo bwa video ariko mu buryo bwa
bwa kera hashize reka mvuge ko ari mu buryo bwa kera ya kugana roge n'indirimbo zakozwe rwose mu bihe mwigi muri cyo gihe cyazo wenda abantu baje barazo kumva n'uwo yaragire uyu munsi akabona ko risa ariko ntabwo ari uyu munsi kuko n'indirimbo imaze imyaka nk'itatu ine ikoze urumva mu kuri ibintu by'imyaka ine ntago byaba bikiri kuri urevo y'uyu munsi ariko mfite rwose ni umushinga na mushonga nakwita kukomeye wo gukora indirimbo zigera ku 10 z'amashusho kandi nifuza ko zizaza mu buryo buryoheye amaso buryoheye n'amatwi kuko nifuza gukora ibintu bisa irayive imbona nkubone no kuvuga ngo ni nka ryari umvu uzazishyira hanze ndaguteganya kuzishyira hanze ubu ngiye gutangira projet ntago ndashutinga ariko namaze kuvugana no mu producer abantu tuzakorana already n'abantu tuzakorana ndibwira ko mu ntangiro z'umwaka kuko ni gukora full life indirimbo 10 nagira abantu niba byumva gucya ngo babone ngo re ibintu ngo abo za shooting byo gushaka ahantu heza n'iki ntago nzajya mu manatire ntago nzajya ahantu henshi nzaba nda ahantu hamwe ariko ni umuziki nuvuga ngo ni audio namashusho bijyane imbona nkubone ntago rukuvuga ngo wenda ngo ni studio nubwo izo ndirimbo ziri muri studio zidi kuziswa ariko ntago rizo nzakoreraho amashusho nuvuga ngo ndashaka gukora dako urabona like mbonye hari uburyo akora arashutinga live ame mutabaka bikora abakabikora umva umwanzu wa shooting indirimbo 10 iyo myuka wayikura he ni buriya hari ikintu umuntu avuga afite icyo yokeje urinze hari ikintu umuntu avuga afite icyo yokeje inzozi ni ikintu gikomeye ariko akenshi iyo uko umuntu agenda akorana n'Imana n'ukuntu umuntu agenda ashaho guca bugufi ari giye umuntu atinda ariko afite ibintu atindanye agakora ibintu buriya kanguha urugero hari gihe akavwatiri gashobora kuguturuka ku rusumo kakiruka gafite abantu bane kakiruka kagaca ariko hari kaba hari gihe hari kamyo iri inyuma ifite ibintu ikazamara amasaha 10 mu nzira ukabona ko umuntu yagusize pe yagusize yanagiye kandi ukemera ko umuntu yakudepasse ya murare y'abarokore ngo Imana igutindije gira gutegera buriya rero hari igihe umuntu ashobora gutinda ariko atindanye ibintu kandi byiza ariko mu gihe bizaza bikaza bimeze cyane cyane ko abantu bakwiye no kumenya ikindi kintu buriya nushaka gukora ikintu cyiza uzitonde kuko iyo ukoze ikintu uhubutse kirapfa kandi ikintu kikoze bwa mbere kigapfa uba wiciye public buyange ariye twizere kare nka ryari tuzana izo ndirimbo zagiye hanze byibura nk'umuhe mwaka cyangwa oya mu mwaka utaha nko mu kwezi kwa mbere ni ubwo zizaba zigiye hanze nyabahanzi oya ntabwo nawazimye Imana yakije ahubwo nje kugira ngo dukomezanye gushyira hitafari hari abantu bameze hari aba mu Rwanda niba hari ikintu kisigaye kiryoshye dida nta kubeshya ni umuziki wa gospel umuziki wa gospel waryoshye ikibazo kirimo ni imyumvire wenda tuzabikorera ikindi gihe ni imyumvire irimo y'abantu badashobora kubyaza umusaruro ibintu bakoze bipfira mu bintu bibiri bipfira mu bujiji bwo kwigishwa nabwo impano ngo y'Imana nticuruzwa impano y'Imana nticuruzwa gute bibiliya ntituzigura bibiliya burida hari bibiliya utunze utaragoze librairie baziduhera ubuntu si ngombwa butumwa bwa mbere kuki babutugurisha umuziki wa Daniel ugomba gucuruzwa ukabyara amafaranga ari ibishoboka bigakunda ngewe na ucuruza kuko nta munyempano wananiwe gutungwa nibimuvuyemo kuko izandirimbo yakoze yazisanzeho amafaranga ayo mafaranga ntabwo yayacukuye ntabwo yatoraguye yayashakishije mu buryo tutazi kandi yageze hanze hari ikintu rero tuvuga ngo Imana izaduhemba ariko turarya turanywa turambara turagenda iki kintu hari abantu benshi bakibazaho bakanacira n'urubanza abandi bantu babikora ariko uyu munsi hari abahanzi rwose bamaze kwisobanukirwa bihiriye kandi bakoresheje impano zabo njyewe ku giti cyanjye simbivugira benshi ariko ngize amahirwe ibindi mu bigahembura imitima y'abantu kandi bikananyubaka mu buzima bw'umubiri byaba ari byiza cyane Daniel reka tugende twinjira wenda mu gusoza mu gice cyacu kuko tuzajya mwanya muri no kugera tuganira nawe uyu munsi none witekereje kuri uru rugendo rumo rwo gukora Imana rwa gospel ni cyo kintu mbona kivunye abahanzi abahanzi bavunwe n'ibintu kamvuga bitatu abahanzi bavunwe icyambere n'ubushobozi buke ndavuga abahanzi ba gospel bavunwe n'ubushobozi buke abahanzi ba gospel n'abaririmbyi ba gospel muri iki gihugu dufite nabahanga ndetse no kurenza secular kuko ibintu bakora n'imyandikire yabo usanga ariyo myandikire ihoraho itarangiye nabahanga pe ariko impano ziri mu Rwanda
zibuze gishyigikira kubera ubukene kandi noneho nabakire dufite muri gospel turabafite nabo ntabwo bashaka kwemvertisa mu muri muzike ya gospel urabona ko nka sekire baragenda bagafata ibintu bya Primus Guma Guma bakabikora bagabana wenda tureke muri gospel ko bibitwa competition wende byitwe gufasha abantu ariko na competition ishobora no kuba nta mpamvu noneho ariko habuze umushoramari ushobora gushora kugira ngo babantu byibuze bizo mpano babonere icyambere n'ubushobozi buke bwishe abanyempano icya kabiri amadini n'abashumba bayoboye amadini bashumbye aba banyempano barimo nabo ntibabafasha ngo baba ntabwo babashyigikira babafata nka irema iri hanze babafata nk'abaraho barabatsikamira nacyo babitaho none se ibase kushobora kubura umuririmbyi mu rusengero wakenera gukora konseri bati ishyura sare umushumba nk'uwo ni gice yagufasha niba uri umwana w'itorero ubamo ubafasha wende wa muri worship team cyangwa ubano mu rusengero barakuzi bafite ubuhamya bwawe murabana buri munsi barakwemera baravuga baturarimba bati yo imana ishimwe imana imuha amavuta imwongerere imugire neza wavuga uti noneho ngiye gutegura konseri bati ishyura wayasi kuko konsare yishyurwa miliyoni wehoza ni gice za 1500 uwo mushumba afashije iki wa munyempana shumye ariko ibyo byose muri uru rugendo hari ndi cyagushimishije uvuga uti koko gukorera imana uri muhanzi ntagombo kirimo hari cyagushimye aho ngaho icyo nakivuga ko nuko nkora umuziki wo kuramya imana icyambere naje guhimbaza kugira ngo ntaje kugira ngo mbeho ahubwo naje kugira ngo mbeho kubera guhimbaza ndiho kugira ngo mpimbaze imana ndiho kugira ngo ndamye imana ariko aho bitandukanira nuko nticuza nuko uwo ndamya ariwe Kristo ariwe buzima bwanjye bwose kuririmba biranduhura iyo numvishe ko hari umuntu hamagati ndishimye kubwira indirimbo yawe hari iki nkoreye kubwira indirimbo yawe ndumva hari aho ngeze ibyo biranduhura biramfasha iyo umutima ukomeretse ukaririmba urakira iyo niyo nyungu ikomeye cyane kuruta bindi Daniel mu buzima busanzwe ubundi kurikije n'uvuga ati abantu bakorera imana usanga nta mibereho nta adresse nta kimuzima busanzwe Daniel ni umuntu ki nuburi yari ibintu bijya ari byo byose nshobora kubikora umbwiye ngo Dani ngwino hano mfite ahantu uri bukuri 5000 mu isaha ngwe ngwino nkuburire hano nabikora iki ni nkivuga abantu barahita bumva ko nakazi gaciriritse nakazi kadashoboka umuntu w'umustari kuri yabamubonye bakubonye uri gupompa ipompo kuri station uri suzuguje bakubonye wakoze ikintu kibaho kisha abanyarwanda ikintu kindi kiganiro cy'ubukungu nuko abantu banena akazi kubyo bagomba gukora ariko badacapa akazi ariko ngiye ikintu cyose wambwira munyakura w'amafaranga ngiye ndibwira kuri aho ntago nsa nabi ariko ikintu cyose nakora amafaranga nagikora ariko cyane cyane mba mu bintu by'itangazamakuru nibyo bimbaho nibyo bimpa amafaranga nibyo ucakesha muzima bwose ariko nanone ngira n'umugisha wo muri yo muri ya kariyeri yanjye uyu munsi umuntu ashobora kumbwira n'abantu babyumvireho umuntu ashobora kumbwira ngo ndifuza kunyandikira indirimbo mbwira nti ibyo 100,000 indirimbo nyikwandikira uko bishaka ya tumwandikira indirimbo ndazikenera ariko rare ari umuhanzi namwandikira indirimbo yari yose ashaka uko byifuza amagambo yashaka hari amakorari menshi nka y'igisenye za Nyagatare na y'indirimbo korari yitwa Ijwi ry'Umwami Yesu yahano yaririmbye ziraguguza indirimbo mperutse kubandikira nshyashyiri hanze yitwa ngo icyemezo cy'umutima nari bandikiye n'abandi bantu hanze bahanze baba diaspora nandikiye indirimbo niba barazikorera batarazikora simbiza ariko nuko icyo kintu gihari iyo nk'iyo ndirimbo n'ubwo n'uburyo bumpa amafaranga ikindi umuntu ashobora kumpamagara ngo ngwino umfashe ku umpa igitekerezo kuri ibintu ngiye gukora byaba muzike byaba mu kuririmba byaba mu kumwubaka ntago rwose sinkimubeshye ngo ntago nzagenda ngo namubwiye ngo ndaje ngo byose ngo rero ngo Imana inkumugisha oya umugisha ntago tuwushyira mu mufuka umugisha ntago tuwushyira mu mufuka mpamagara unkeneyeho ikintu tureke imyumvire uri korari muri abantu ijana kandi iyo mugiye kugura piano murakoteza mukagura piano ya miliyoni cyangwa mugakora urugendo ngiye umpamagaye ndi Stevenson wambonye ubwenge bw'icyo nshaka kugukorera ndaje nteze moto yanjye igihumbi cyangwa 2000 ndongera gutega indi nsubire ngo Imana iguhe umugisha oya ndaze ubwo bumenyi mbuguhe ariko nawe ushyigikire ubwo bumenyi ya Stevenson uhakurebura none urumuhanzi w'umujere cyane narebye agakweto ndebipanara ndira agapira urasobanutse cyane ukundi yesitira iyo wambara aha nkunda sima rusize
nkunda small size abantu babaje bavuga ngo abaje bavuga ngo abantu ngo bara ngo naba .com ngo abakristo nta mu kristo mu .com ntabwo Yesu ntacyo Yesu apfa n'ubusirimu nda turabivuga Yesu nta kibazo afitanye n'ubusirimu Yesu nta kibazo afitanye n'icupa Yesu nta kibazo afitanye na kabodi Yesu nta kibazo afitanye na chenete mbwebwira abantu Yesu nta kibazo afitanye no kogosha ga pink nkaka cyangwa gatuwa kuje bakita mucya ko ngaho aka na gatuwa kuje keza cyane kakaba bakita gatuwa kuje bo wara abantu bashaka kuvuga bati ya muntu yaragoye ntago nje naguye ndakomeye ndi muri Kristo ndakomeye ntacyo Yesu apfa tumenye sti ugasanga umuntu yabigize intambara ngo ingi inkweto yakora umuntu abaraga kwa tuko ntaka ngo rizamuke ngo rigera none se erika hari ibintu bijyanye n'igi hari inkweto nzambara nkire misogi sirijyanye na hano ariko niba njono no kwambara inkweto sinkire muri isogi hagati hari ibahita nguki singi ibahita nguki eh ni inkweto na agatufu niko kitwa eh na agatufu bavuga ati ya bira agatufu igende kyambarira gapira ngeza kaka kagenda hari bano ari n'umuntu sho no kubona sinigitanga siko akora nange niyambare ni kabutura y'jezi mu muri weekend cyangwa se n'abantwaye ni modoka nyambare kabutura nyambare gapira nkaka nkishira mu sandari cyangwa nkishira mu surprise nkashira mu gisogi sirigezo niba mbona ngo dore wa muri rimbyi ngo hambaye ngo kabutura ngo ko ye baba ngo abantu baragushije ikabutura ni iki ngo ingo imyaka ye ngo ntimwemera kwambara kabutura ni iyihe myaka ikwemera kutambara neza ni kwemera kwambara nabe kera hahoze ha abantu bambara amapapa bajyaga bambara amapantaro angana n'umunda hacu muri kirage yagezweho nibigaruka tuzabyamba ariko imusi sibyo biriho uyu munsi ariwo kwambara neza ukambara gacupa ukayishubirishamo kandi nawe urayambaye urabona ko byarewe meme yajya ntagari kimeze nk'iyari agapira keza bambaye ni nkako urumva dukwiye kumenya kwisanzura ukambara ne ngiye rero wanumbajije uti wambara gute ngiye nkunda kwambara small size nkambara nkunambara ibintu numva bifitinze bimbereye bintu byohiye umutima wanje uguyeho nta muntu uzaza kumpitira muko nambara nta muntu uzaza kunyereka kungisha uko nambara ngomba kwambara ibintu numva rwose bintu byo utazanyurwa nabyo azajye gushaka uzamunyura ubugari ni sauce akanyama cyangwa gafi ubugari ni sauce ni kandi ubugari ubwari bwo bwose bwaba ari umutuku bwaba ari umukara bwaba ari umweru pfa kuba ari ubugari ni sauce biterwa ni sauce yariyo rwose ndabicapa nkumva ko niyohewe murashaka kwibaza umuntu ukiri umujene nkawe wa mugani wa rarukuru wambaye uranishima mu buzima bose ushimishwa n'iki yo mu buzima nkushimishwa n'ibintu bitatu nshimishwa no kubona ndi kuririmba ye baba we ndi umuntu ari kuririmba cyangwa nanye nkaririmba nkabona ko ari ibintu bintu ariko pana kuririmba bya bintu biraho bidafite sense nanone ariko n'uyu muntu aje akavuga ati ahagaze akavuga ati umutima wanje wagukiye kukuramya mukiza numva ndyohewe numva nishimye numva binejeje ndaryoherwa nabyo icyakabiri kinezeza ariko ntashoboye kumenya iyo ndeye umupira nkabona ukuntu umuntu awutanga nkabona ukuntu yiruka nkabona umuntu agacenga nkabona ukuntu afunganya umuntu nkabona ukuntu akubisemo n'ubwo rimwe na rimwe umutima undya wenda mbonye igitego cye cyari kigiye kujyamo ntabwo kigiyemo ariko biranduhura niribaza ufa ni ekipe inama mu Rwanda hano mu Rwanda rero ekipe fana ekipe y'igihugu y'amavubi yeah, niyo ekipe fana ahanze nkunda Arsenal abutse mkeni ukendo uyu munsi naba nkimwiyokara okay ariko bashobora kuba takiri mu kibuga ariko umukinyo nakunze akanchimisha cyane uyu munsi washobora kuba takiri nakunze etoffice ndaramukunze ariko uvuga ati gufara iki personnel muri misi no kurwara umutima bimeze nko muri covid utabasha kujya gusenga ubu warwaye umutima we muri misi ariko vraiment umupira ibi nabyo yo tubivuze baravuga ngo nta mukristo tufana kubera iki tarafana wamugana umubiri ahangaha nico cyakibazo abantu bashaka gutwara ibintu mu mwuka turi mu mubiri umubiri ugomba kugira ngo kugorora ingingo none se umupira kuki nta ureba ngo niyoherwe nkareba ko umuntu ikibi nzareka kujya gutukana ngo dore kiraga ishenzi gukika oya sinzatukana ariko nzareba kandi naho byambaho n'umuntu n'utayareba n'umupira yacumura ariko agapira yuko kareba ne uzi umuntu uzi gukina vole agatereza ngo teye ikiro ukabona kirageyemo ubu ngubu nk'amavu bakine cyangwa resenere yatsinze nirangiye waryisiga oya wenda ntago naryisiga ariko nshobora nshobora kugufata amaranga mutima ariko nkumva ko mfashijwe okay wunda ubu haru rujyo dufata ngushize ejo bundi bavubatsira muri Cote d'Ivoire ariko ari muri Cameroon
vrema abantu bagiye mu muhanda bari yahura bajyayo bacisha police muri umwe bajyamo ariko bari abantu bari bagaragaza amaranga mutima yabo vrema nangi wangi mu rugo naraserbe narakomya mashye ndavuga nti kabisa amavubi iragikoze iratsinze hari ndi kipe nkunda nuko rimwe na rimwe igenda ibikene kibaza hano mu Rwanda ariko burana rayo ndayikunda ibiza bikene kiganira Daniel dusoza watubwi muziki wawe cyane ariko umunsi urimbiye njyana cyangwa izijose injyana yaro yose nshobora kuyiririmba buriya ntanjyana yari ntanjyana idahimbaza imana hari ibintu abantu bavuze ngo na hip hop ngo ni indirimbo ngo ni injyana ya satani babikura hehe ngo ni injyana ya satani babihera kuko abasekira ni gute umuntu yavuga ngo ya niko ibyaremwe byose bihimbaza imana ni buriya buryo yanyuzemo wenda icyo umukristo tatakora ntiyakabya ngo yambara ibintu bimeze ukuntu biratereza abantu iki ngo akore ibimenyetso yigira gucya hano gucya na gucya ariko nayikora mu buryo bwiza harabahungu bagiye baririmba neza hano za hip hop bakaryango nubwo ntakibabona bagiye baririmba ama hip hop neza ukumva ni sawa ba blight ukabona ni sawa ni injyana ntanjyana itahimbaza imana ariko ngiye nkuko warumbajije nkunda injyana ya slow nkunda injyana ituje cyane cyane ko nkunda kwandika amagambo arimo Kristo nkunda cyane tu indi njyana ya ndyohera nakora neza cyane ni injyana ya reggae.